batangiye ibikorwa by'ubushakashatsi guhera bibiri na cumi na gatanu ariko iki gikorwa nyirizina turimo gukora aha ngaha twagitangiye mu mpera za bibiri na makumyabiri ubushakashatsi turimo gukora ni ukugira ngo turebe iyo myuka ihumanya ikirere ituruka ku mamodoka ese iteye ite ni ikihe kibazo nyamukuru kirimo gutera icyo kibazo kugira ngo tubwire izo polisi none iyo polisi yo nitumara kubona ikibazo ko giteye ahubwo noneho tuzaproposa solisiyo zishobora gutuma ya myuka ihumanya ikirere mu mamodoka mu gihugu cyacu cy'u Rwanda igabanuka iki ni icyiciro cya mbere navuga ko turimo gusoza tugiye gutangira icyiciro cya kabiri icyiciro cya mbere cyari kigamije gukusanya amakuru ari byo bita data collection icyo twari turimo ariko tunadevelopa zimwe muri software ndetse na hardware bizadufasha kugira ngo tubashe kurwanya cya kibazo cy'imyuka ihumanya ikirere igikorwa tumazemo iminsi dukora hamwe na team mwabonye mboneho no gushimira polisi y'u Rwanda kuko irimo kudufasha cyane muri kino gikorwa turimo gukora kandi ndagira ngo mbibutse nanone yuko ino proje ntabwo ari proje ya benoding yonyine ahubwo ni proje twatewemo inkunga n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubushakashatsi NCST tukaba dufatanyije na UR nicyo bita industrial and academia ibipimo bigendanye n'imyaka imodoka yakorewemo ibipimo bigiye bigendanye n'ubwoko bwa fuel ikinyabiziga gikoresha yaba harimo ibikoresha mazutu harimo ibikoresha esanse bigiye bifite ibipimo bitandukanye uno munsi nk'uko muza kubibona twakoze exercice ebyiri exercice ya mbere twakoze ni exercice yo gupima imodoka zitwara abagenzi aho twazisanze muri gare exercice ya kabiri ni iyi ngiyi n'ubundi ikomereje aha ngaha turimo gukorera kuri control technique aho turimo gupima ibinyabiziga byose bije muri control technique harimo ibipimo bitandukanye abandi ibipimo bitandukanye icyo cyegeranye n'ubundi tuzagikora nacyo tuzagitangaza mu gihe gikwiye ariko ubu ngubu cyo turimo gukusanya ayo makuru azadufasha kugira ngo dutange koko ibisubizo by'igihugu gikeneye.